Ntabwo bagutumye kwirarira kugira ngo ushyire umukobwa mu mago. Ugasanga kweri kweri. Ariko nawe nanone musore, ntubona umukobwa musohokanye kabiri, gatatu muri hoteli, mutakaza amafaranga menshi, kandi ubwo ngo ntuzakubera umugore, ukabona nta n'igitekerezo akubwiye ati: "Ahantu haba hahenze, turi gusesagura, jya ujya ahantu haciriritse, aho ipura wenda ari 500 cya 2,000, simbizi, cya 2,500, uve hano hantu h'ipura y'30,000, ayo yandi twayasevinga tukazakora umushinga wacu w'ubukwe tutagujije, tukazagura akabanza." Nubona uwo mukobwa atakubwiye ibyo bintu, sezera hakiri kare, uwo nguwo azanagusaza. Nanone ngarukanye cya kibando. Ndabasuhuje bakunzi ba Samstart Du. Nk'ibisanzwe, twita ku buzima bwo mu mutwe, ni ishingiro ry'ibikorwa by'iterambere byose bya muntu. Turahumuriza, tugahwitura kugira ngo dukumire, hanyuma tukanashimisha. Reka nongere mpiture abasore. Nanone ndagarutse, si ukubahwitura gusa mu kurambagiza, hari indi mvugo nanone ngo agasore katiyemeye ngo ntikarongora inkumi. Iyo mvugo mwayumvise nabi. Ntago kwiyemera bavuze, ubwo twatangiye, kandi ntago kwiyemera bavuze, ntago bavuze kurata imodoka udafite, ntago bavuze kujya gukodesha amakositimu ngo uhinduranye, ngo ugaragaze ko uzi gutsapa no kwambara neza kuri umusirimu, ntago bavuze kujya kuguza amadeni ngo usohokane inkumi yawe rwose idasanzwe ahantu hatikora muri hoteli. Kwiyemera bavugaga ni ukwemera uwo uri we, kandi ni ukwemera ko wowe umukobwa wese watereta, wabwira amagambo meza, atakwanga uko yaba ameze kose. Ni ukwemera uwo uri we, kwiyemera. Uriya muntu ngo ariyemera, yemera we ubwe, ariyemera, eh? Ntago ari ukwiyemera wirarira. Dore kwirarira bikora ku bantu benshi, ugasanga umusore agiye kurambagiza, agiye gutereta, atiye imfunguzo z'inzu nziza cyane n'ibitanda n'amateleviziyo. Umukobwa tuzansura, umukobwa nawe akahagera ati: "Ibi byose ni ibyanjye, udupera imitwe rwose, polisi iri kutubaha ku bwinshi." Akaba yakodesha imodoka, akajya ajya gusura wa mukobwa ayirimo, umukobwa akava mu bye nawe ati: "Rwose dore umugabo, reka abandi bajya babeshya, dore urugo nzanezererwamo." Atari ibye, yabikodesheje. Munyurwe nimwemera abo muri bo. Iyo mvugo muyisobanukirwe. Kwiyemera si ukwirarira, ni ukwemera uwo uri we, ni ukunyurwa n'uwo uri we. Kabwira umukobwa ati: "Njyewe ndi umunyonzi, nzagera kuri ibi n'ibi, mfite inzozi izi n'izi, nzazigeraho gutya. Ese uranyemera ko nkukunda? Umuryango nzashobora kuwutunga?" Akagukundira uwo uri we, akagusanga akuzi, ntasange umupuranto yibwira ko asanze umukozi wa banki. Iyo nkuru ntimuyizi? Iyo umusore avuga ngo akora muri banki, umukobwa nawe ati: "Umusheri wanjye rwose akora kuri guichet mwo mo imbere, wasanga banegereye manager." Umukobwa bazabana bari babanyera cyangwa yaragiye atungurwa no kubona ari gukoropa, akora amasuku muri banki. Umusore ariko yakoraga no muri banki niyo yayo. Ubwo rero mureke kwirarira, nimwemera abo muri bo. Ntutinye umukobwa kuko wamukunze, kandi ntunagire ipfunwe ngo numwereke imirimo wita ko isuzuguritse, itanakunejeje, itanakunyuze, ariko ikubeshejeho, ngo numubwira ko ariyo ukora ngo araguca amazi akubenge. Oya, hari abakobwa bakeneye abantu bari sérieux, Badakunda abasore biyemera, bitera utuntu tw'uduparufe, bakabya cyane n'amapasi atava nzira. Bagiriye n'inama, ntimuntere ibuye, si bose, ariko mwitondere abantu b'uduparufe twinshi tutava nzira n'amapasi. Kuko abajya gukabya bagendera kuri utwo tuntu. Mwikumva imvugo nabi. Nimusobanukirwe mwa basore mwe. Attention, umuntu wemeye uwo ari we ntawe utamukunda. Ahubwo icyerekezo ufite, ibitekerezo ufite, ibikorwa ugezeho bitewe n'imirimo ukora. Ko hari umuntu aba atwara igare akarusha imishinga n'ibikorwa umuntu uhembwa akazi ko mu 500,000, ibitekerezo by'umunyonzi bikamugeza kure, ariko ugasanga wa wundi ari aho nyine ari kuyabyinira buri weekend, utubari twose two muri Kigali tuba tumuzi, na za Dubayi yewe arasimbuka. Musobanukirwe rero ibintu, calm down, mutuze, mutuze. Ntabwo bagutumye kwirarira kugira ngo ushyire umukobwa mu mago. Ugasanga kweri kweri. Ariko nawe nanone musore, ntubona umukobwa musohokanye kabiri, gatatu muri hoteli, mutakaza amafaranga menshi, kandi ubwo ngo ntuzakubera umugore, ukabona nta n'igitekerezo akubwiye ati: "Ahantu haba hahenze, turi gusesagura, jya ujya ahantu haciriritse, ahipura wenda ari 500 cya 2,000, simbizi, cya 2,500, uve hano hantu hipura y'30,000, ayo yandi twayasevinga tukazakora umushinga wacu w'ubukwe tutagujije, tukazagura akabanza." Nubona uwo mukobwa atakubwiye ibyo bintu, sezera hakiri kare. Uwo nguwo azanagusaza, musezere pe. Nongeraga kubahwitura amahoro n'imigisha bya Nyagasani bikomeze kubana namwe. Ni Sam Start Du, turahumuriza, tugahwitura kugira ngo dukumire, hanyuma tukanashimisha. Tuzasubira nakagaruka. Imana ibarinde. Ciao ciao.